Muvandimwe aho Kongo DRC, uri Ngarura we. Umunyamurenge, urabona ute ibibazo by'Umurenge n'Abanyamurenge n'aho muri guverinoma ya Kongo? Yego, ubona ahazaza habo hanyu ni hehe hari? Ngarura. Murahabona mute? Yego. Agasura kandi none akaba yiyegereje abaseriviteri bose b'akadomo, bose akaba yabiyegereje, bakaba bari kumwe. B'i Rwanda. Tshisekedi, yego. Ni ukuvuga ngo ibintu byacitse, turi mu mazi abira, turi mu mazi abira. Turi mu mazi abira, ntabwo duhagaze neza. Ntimuhagaze neza, ibintu bimeze nabi muri DRC yose ku ruhande rwanyu. Yego, pole pole, kadukomeze tugire ikiganiro cyiza n'abandi bose bari buze. Mbere y'uko ugenda, za hate speeches, izo mvugo z'inzangano, zika n'inzigo ni z'amacakubiri, ibyo bintu by'urwango, ko ari bibi, ko bizabasenya, abo bantu babikoresha wababwira iki cyangwa bigira icyo ubivugaho? Urwango. Donc ibi hate speeches, bahamagarira abantu kwanga abandi, kwica abandi, kurimbura abandi, Bibi. bakomeza guteza umurindi abateye igihugu, Bibi cyane. twaza babahesha ingingo mu gutera igihugu. Aba bantu bose perezida azabahagurukira kugira ngo babafate bose babafunge. Tshisekedi. Ingingo mu gutera igihugu, aba bantu bose perezida azabahagurukira Ubisubiyemo. babafate bose babafunge, batozwe ibyo bakora byo guteza akavuyo mu gihugu. Uko byagenze kandi bizogenda gute? Mwamara mwe mukishima ngo "Eee, ko ndabona amawudiyo abantu ahangaha ko barishima." Ntimuhaye mumenye ibyatubayeho. Babwire. Gutahura ngo mumenye ibyatubayeho gusa. Mwebwe ko murapfa kwishima gusa, abandi ko barapfa kuririmba bataramenya n'ingoma zitaranavuga, abandi gusa ko barapfa gukwikiriza ngo amen, ari ntawavuze ngo haleluya. Haleluya. Ibintu bimeze nabi kuruta uko twebwe tubyifata. Kuri terre. Mwebwe n'ubundi mwari musanzwe muri iyo côté yanyu yo gushigikira abateye igihugu. N'ubu Babwire. zabaye birabanesheje, kuko bigiye kubahesha ingingo mu gukomeza guhungabanya umutekano w'igihugu. Ntimwe mwubaka Kongo, kuba noneho bano bandi baza gusenya Kongo ahangaha bahawe intebe muri parlement, ibi byishimo mufite. Ba mukeba. Ibintu bidashoboka. Ibi nibyo byishimo mufite, ari abatukaga leta ngo ni mbi, abari abatukaga leta ngo ni gute, noneho ubu nyine noneho gati bakigega kwituka ngo ni mbi. Ni ukuvuga abo mwakoranaga noneho nibo bagiye gakwisha, tuzarebaga ko bazobatunganyiriza. Ba nyiri Mayimayi zose ziri muri AFC nibo baba ngaba bahawe intebe mu nteko. Aba bose mubona bose, aba extrémistes bose birirwa bakoresha amagambo y'urwango akomeza guteza ibibazo, Inzika n'izigo. bakorana n'umwanzi mu guhungabanya umutekano w'igihugu indirectement, ariko bakereka abantu bataza babona bano bene wacu. Abantu bataza babona bo gusa bumva umuntu ututse Abanyarwanda bakagira ngo none ni muzima, ntibamenye ko hari abakoreshwa mu gutuka Abanyarwanda kandi aribo babakorera. Ari technique. Ntibabimenye. Ariko none se ngaho reba ibintu byabaye. Ntabwo twebwe twaje muri leta ngo nuko irimo umuntu, kandi ntabwo navuze ngo kubera ko Gisaro yatsinzwe ngo ariyo mpamvu. Yego, byambabaje kuba Gisaro yatsinzwe, nababaye cyane. Gisaro atsindwa nari yatsinda nari kwishima. Nibyo. Kwishima kuko twari tuba dufite umuntu imbere. Iyo haza gutsinda nka babiri batatu, Byari kuba akarusho. Honorable Zebede Gasore ntimwamutsindishije mu Minembwe mugatambutsa umubembe? Iratsindwa. Siko byagenze? Ni ikibazo. None se ahangaha ubona uko murabona noneho byari kugenda bite? Banyamurenge. Gisaro yatsinzwe bavuga yuko ngo amajwi yiwe ngo ntiyuzuye. Tekereza. Nidushaka reka twemere ngo amajwi ye ntiyuzuye, none turebe abantu bamutoye. Ni bande? Burya ngo uje ngo mbere yuko ugaya ibyo ikinyegeri caciriye, ukareba itama byavuyemo. Tekereza. Ibitama byavuye. Tekereza. Bingana. Batoye honorable Gisaro ni bangahe ku buryo bamutambutse? Ico ng'ico ubanza ukireba. Twishimaga yuko yatambutse umuriri, twabonaga abantu bari bamuri inyuma. Umurenge bangahe bari muri kiriya gikundi cyari kimuri inyuma? Bari Abafurero, bari Abanyendu, bari Ababembe, bari Bari abaki? Abavira, kandi nibo baba ngaba twita abanzi b'Abanyamurenge. Tekereza. Niko mwebwe muteganye ko bari gutora nyine umwanzi wanyu. Mutoye, none se mwari guteganya ngo n'abandi bamutambutse? Kuko gutora ni kimwe no gutambutsa ni ikindi. Bibiri Icyo biratandukanye. bari kumuca kugira ngo bamutambutse, mwirirwa muvuga ko aribo bazi, bafatikanyije mu guhungabanya umutekano w'igihugu. Tekereza. Babwire. Turaguriye Gisaro. Baramukunguriye. Kuko amagambo mwatangiye kuvuga, amagambo mwatangiye kuvuga Umunyamurenge wabo ataranatorwa ntabwo ataranatorwa bamukangura. Hatorewe yari gutambuka gute? Bamugaye. Biba bikomeza kugenda bigaragaza yuko isura ari mbi. Basebya. Kuva amatora arangiye sibwo bafunguye AFC. AFC ntibayijanyemo Abanyamurenge. Aba Banyamurenge ga nibo Gisara akomokamo, kandi nibo aba ngaba mwirwa muririmba ngo Abanyamurenge bose ngo n'abari muri leta ngo nikiri mu nda bose ngo nitwirwaneho. Tekereza. Barwanya leta, ngo umwanzi ni leta. Ibi ngibi kubera ko bidashobora kumwafekita, ko muragira ngo bose basobanukiwe? Bimugiraho ingaruka. Perezida Felix abisobanukiwe, ko muragira ngo bose basobanukiwe nk'uko wowe ubisobanukiwe cyangwa se nk'uko jewe mbisobanukiwe? Cyo ni ikibazo gikomeye, n'ubuke bwacu nacyo ni ikindi kibazo. Ubuke bw'Abanyamurenge. Ikindi kibazo, twaravuze ngo abagabo b'intege nkeya badashoboye gukurikira Imana, batari abapasiteri, Bagira inama. abavugabutumwa, batari aba Utavuga ngo babyare bororoke, kwita bashake abagore benshi. Aribo ba évangéliste nyine, nabo bavugabutumwa. Abandi batari n'abadiyakoni wenda, cyangwa se tuvuge n'abandi badafite indi mirimo ihambaye yo gukorera Imana, atari abangaba b'abacuraguzi bajana ibishupa, bagenda babesha ngo ko barashamburiye, ari nabo barozi. Aba bantu bose birirwa bajijisha, babesha ngo ni Abayumba atari Abayumbe, ngo ni Abakirisitu atari Abakirisitu. Yego, wabagira iyihe nama? Bahaguruke. Aba bantu bashaka abagore benshi. Uwo bakeye ashaka abagore batanu. Babyare bororoke. Batanu mu myaka 10, mu myaka 18, imyaka 20. Bazaba baragwiriye. Batanu, buri mugabo azoza abyara abana kuri buri mugore abana 10, abagore buri mugore abana batanu, buri mugore abana batandatu, ku bagore bangahe? Muri iyi vision. Kubira Abanyamurenge tuzaba tumaze gukuba umubare turiho inshuro zirenga 10. Mumaze kugwira. Mathematically. Ubu nyine turi 300,000. Imyaka 20 tuzaba turi 1,000,000.5 cyangwa 2 miliyoni. Iyo niyo nama. Ngo tuzaba tugiye ngo gukora ibyaha, ngo tuzaba tugiye guhambuka. Niyo politike. Tekereza. Situation turimo, nk'uko turakorera ijuru. Ntaryo mukoreye. Muri turimo. Ni ibibazo. Abafite ubushobozi, yego, hari abitwaza ko badafite ubushobozi, n'umwe yabananiye. Yego, umwana n'umwe we yabananira. Ariko nk'abo bafite ubushobozi babyare cyane. Abagore batanu, batandatu, barindwi, ngo mugire ishyaka ry'ubwoko. Bororoke. Hino mukeneye ko natwe tuzoza dutambutsa depite. Abandi turiza ngo turashaka bari mu mbonezarubyaro, mwe mwororoke. Abo twita abanzi ngo aribo bamutambutsa, mukabona bino bintu bidashoboka. Niba mufite ishyaka ry'igihugu, mureke gutora imbunda nk'uko murarasa leta. Nimutore ifaranga, mushaka abagore benshi, aho kugira ngo mutore imbunda muje muri M23, mutore imbunda muje muri Twirwano, mutore imbunda muje muri AFC, mutore imbunda muje ahariho hose kurasa leta, guhungabanya umutekano w'igihugu cyanyu. Tekereza. Dore inzira muje kubumbura. Abasore batarashaka, nimushaka abagore. Bashaka abagore. Bafite ubushobozi, mushaka abandi. Abagore batabyara nabo bafite ubushobozi bwo kubyara, mubyare. Bororoke. Bafite ubushobozi bwo kubyara, mubyare. Bororoke, mugwire. Tuka ngo ese gutukwa kutari uku nguku ni ukuhe? Gukomeye kuruta kubura intebe mu nteko. Kubera muri ba nyamuke bakeya. Ikindi cyaha gakomeye kundi kutunaniza ijuru ni ukuhe? Ese Yesu ubu nyine yose atwumuje inyuma n'iyi mitima ukuntu ibabaye, hari uwo yohamagara muri twebwe ngo yitabe? Tekereza. Tuze tubabwira mwumve. Ni ikibazo gikomeye, mwebwe ntimuri mukibona gusa. Bahanda bahagereye muri hegere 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 hegere, ko barishima, ko barishima, ko barishima, ko twagwishije ishano. Tekereza. Twagwishije ishano. Imurenge. Inyuma y'urugo ni nkaho Muri Congo DRC. umuntu dufite uduserukira mu nteko. Nubwo twabona ba minisitiri 10, N'abadepite. ariko tudafite umuntu hano mu nteko, ni ikibazo gikomeye. Niyo mwagira abaminisitiri mudafite abadepite, nta kigenda. Nimuhaguruke twihurize hamwe twese tungana, tuyoboke leta. Muyoboke leta ya Tshisekedi. Honorable Gisaro. Ntabwo tuva muri leta mwego nuko honorable Gisaro atayirimo. Ikitujana muri leta nuko ari iyacu twese, turi Abakongomani, tugomba kuja muri leta. Babwire, babwire. Tugomba kuba kuri côté y'abarwanya leta. Kuba muri leta. Yego rata, nibyo. Imyumvire ya ingeso zacu nziza nizo zizaduhesha depite. Imico myiza. Kura muba abadepite benshi, mugire imyanya myinshi, kubera mwabyaye mukororoka muri Kongo yose no mu mahanga. Yego. Mubakubitisha imibare. Bamuvugirije amashi kuragira ngo ibingibi byanejeje umwanzi w'igihugu. Oya. Umwanzi w'igihugu niwe utegura bino, niwe ukora bino. Ntabwo byari kumunezeza kubona ngo Gisaro aratambutse. Mukeba wanyu. Yarakoze iby'isi yakoze, kandi iby'isi yakoze ubu nyine byahagamye umwanzi w'igihugu. Yego, akabibangira. Izina yapfuye akoreye Abanyamurenge. Ibingibi byahagamye abanzi b'ubwoko bwacu kugeza n'uyu n'izi saha. Tekereza. Babonye umuhungu wiwe noneho Umuhungu wa Kisaro. mu case agiye mu nteko, bari kuba batsinzwe imvuguru. Nicyo cyatumye bamurwanya bene uku nguku. Bamurwanyije. Bashizemo imbaraga. Nimba ari n'akagambane ko. Kugambana ngo ntatambuke. Abanyamurenge baracyari ku mwanya wa mbere. Nibo bamurwanya. Mubibona mwebwe mwenyine ahangaha. Nibo birwanya nyine. Kujijisha, kujijisha, kujijisha. Bajijisha. Ngo ngarura, ngo ngarura, ngo yavuze ngo ngarura, navuze. Ngarura, wavuze iki? Kuvuga ukuri. N'ubu turacyababaye. Murababaye koko. Dufite umuntu uduserukira muri parlement, turababaye. Nta muntu ubasherukira mu nteko ishinga amategeko. Niyo mwagira abaminisitiri babiri, batatu, ntacyo byavuga. Bazahangana nande? Bazaza bagongana nande? Mudafite abadepite mu nteko. Bazazigirana nande mu gihe bavuga bonyine haleluya, amen? Bagatera amen. Aleluya. Bakora ibyo bakora, nta muntu ubahagaze imbere. Mwambara mukajya kuvuga ngo ngarura yavuze, yavuze, yavuze iki? Wavuze ukuri, murakoze cyane. Bagoye.